Ikaze mwese abakurikiye umurongo Rugigana Kiyonga Official, mugire amahoro y'Imana. Uyu ni wa mwanya mwiza mbagezaho imwe mu myandiko mu rurimi rw'Ikinyarwanda, mu bitekerezo byagiye bishyirwa mu nyandiko n'abakurambere. Umunsi umwe umugabo yagiye mu ishyamba, ahatega umutego agira ngo inyamaswa iza kugwamo ayirye. Nyir'umutego asubiye kureba, asanga impyisi ariyo yaguyemo, amaso yatukuye, amenyo yashinyitse. Imubonye iramutakira iti: "Wo karama we, ntabara unkure muri uyu mutego, maze umbwire icyo nzakugororera." Umugabo arayibwira ati: "None ngukuyemo ntiwakwiruka ukansiga ukanshika?" Impyisi iramusubiza iti: "Nta mbaraga mfite zo kugucika, dore amajanja yanjye yagagaye kubera imbeho yo muri iri joro yandayeho." Umugabo arayibaza ati: "Ariko ingororano ushobora kumpa ni iyihe?" Impyisi irasubiza iti: "Ngira ngo icyoroshye ni uko wanjyana iwawe, nkajya nkurindira urugo, ndeba nta bajura banshaho ngo bakwibe." Umugabo ati: "Ndabyemeye." Nuko impyisi arayiterura. Amaze kuyikuramo iti: "Ugi tugende." Impyisi iramubwira iti: "Dore nagagaye amajanja, nshyira ku bitugu unyikorere maze unjyane." Umugabo arayikorera, arayitahana. Ageze mu nzira ahura n'undi mugabo, aramubaza ati: "Uzi icyo wikoreye, wa mugabo?" Undi aramusubiza ati: "Mpetse umugaragu wanjye urwaye." Umugabo aramubwira ati: "Ko nduzi ari bihehe, yabaye umugaragu wawe ryari?" Impyisi ibaza wa mugabo uyihetse iti: "Uwo muntu agize ngo iki?" Umugabo arayisubiza ati: "Agize ngo mpetse bihehe izandya." Impyisi iramubwira iti: "Urajya ukenga icyo rubanda ivuga." Umugabo arayibwira iti: "Ndumva amaze kunanirwa, jya hasi wigenze." Impyisi iramubwira iti: "Buretse nkonjoke ngo ukonjonjore." Karabaye. Igihe basigana, imbeba yari munsi y'inzira ibumva, irababaza iti: "Mbese murapfa iki, mwa bagabo mwe?" Impyisi isubiza imbeba iti: "Uyu mugabo ni umunyarugomo, yanteze umutego nkugwamo, imbeho ya nijoro irangagaza, nanirwa kugenda. Amaze kunkura mu mutego arampeka ngo anjyane iwe kumpaka, none aragira ngo anshyire hasi nigenze kandi ntarakonjoka. Ubanza yamenye ko ninkonjoka mukonjonjora." Imbeba irababwira iti: "Nta bagabo bo gupfa ubusa, mujye kunyereka uwo mutego mbone uko mbakiza." Imbeba n'impyisi na nyir'umutego biragenda, bigera aho wa mutego uri. Imbeba ibwira wa mugabo iti: "Ongera utege uriya mutego, ndore uko ubigenza." Umugabo amaze kuwutega, imbeba ibwira impyisi iti: "Nawe wa mpyisi we, genda ushyire ijosi mu mutego ndebe uko wari wagufashe." Impyisi imaze gukandagira ku mutego, uyifata mu ijosi urayishibukana, amaso aratukura, amenyo irayashinyika. Imbeba irayibwira iti: "Urubanza urarwikemuriye, icyo uzi ni ubusambo, naho ubwenge buragatabwa." Nyir'umutego abibonye atyo, abwira imbeba ati: "Iyi agasano nkijije nzakugororera iki?" Imbeba iti: "Mbere yo kungororera banza wice iri shyano." Wa mugabo afata umuhoro yari yitwaje, atemagura iyo mpyisi, arayica. Arangije wa mutego arongera arawutega, ategereje indi nyamaswa yawugwamo. Ibyo birangiye abaza ya mbeba ati: "Uko urora nakugororera iki?" Imbeba iramusubiza iti: Shyira muri urwo ruhago rwawe, maze unjyane iwawe twibanire." Umugabo ayishyira mu ruhago, arayitahana. Ayigejeje mu nzu, akajya ayigaburira, nayo ikajya yitorera ibyandagaye byose. Imbeba imaze kugera mu nzu no kurya igahaga, ibyara abana benshi, irororoka cyane. Abana bayo buzura inzu, batangira no kurya ibyo mu nzu nk'imitemeri y'inkongoro n'inkanda z'abagore n'ibindi byinshi. Nuko wa mugabo wazanye ya mbeba, urubyaro rwayo rumaze kumurembya, atangira kwicuza icyo yakoze, ati: "Imbeba yankijije impyisi, ariko urubyaro rwayo rurananiye, rurajagata hose mu nzu, rurarya ibintu byose, ruranjujubisha. Ahasigaye imbeba ngiye kuzirukana mu nzu yanjye, dutandukane burundu." Niyo mpamvu ubu imbeba zitakibarirwa mu matungo yo mu rugo. Murakoze, mukore subscribe, dukomeze kubana kuri uyu murongo. Ciao ciao.